mutwipurire rwose tugende tubyishimira tunamwitegereza neza. Banza umusuhuze umuhobere. Abandi imbere y'itorero ryayo ndakubaza we Pascal, kwenda kujyana n'uyu mubyeyi Mariya ndakubere umugore mushyingiranywe mu itorero, mukazabana akaramata mukurikije itegeko ry'Imana, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mukazabana akaramata mukazatandukanywa n'urupfu cya Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Wabyemera, warabukubyemera, ukazamura ikiganza cyawe cy'iburyo ukavuga cyane ngo ndabyemere. Ndabyemere. Impeta ni ikimenyetso cy'urukundo. Kandi nkwemerera ibyanjye byose. Uko tutagira itandukaniro, uko itagira itandukaniro niko natwe tutazatandukana. Handitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo, uko itafite itandukaniro niko natwe tutazatandukana. Mwishimwe ku Mana afite. Hari igihe umuntu yaba yicara akiheba akavuga ati nta cyiza cyangeraho, ariko ndashima Imana ku inkore y'ubukwe. Amen. Icyo nabwira abantu rero nuko bakwihangana bagategereza Imana, bagategereza Imana badacogora. Ubu bukwe hari icyo Imana yari yarabukubwiyeho? Kwe nyine hari ibyo yambwiraga, ariko Imana ivugira mu migani ntago ijya yerura. Igihe imbwira ubu bukwe numvaga ko ari nko kujya mu mahanga ahantu hakomeye cyane harenze ukwemera. Yes. Ngiye kubona mbona rero n'uyu tubanye abasore bose twuzuraga ntabwo byakunze. Yego. Ubu warukira umukobwa, umuntu wenda uri kureba iki kiganiro arabyibaza, warukira umukobwa wategereje isezerano none rirasohoye, ufite imyaka ingahe? Umuntu ashobora kubyibaza kugira wenda ngo abadukurikiye babashe kuza gusobanukirwa, kuko bashobora gutekereza ni umumama wenda usanzwe yarashatse wenda watandukanye n'umugabo, umugabo yapfuye se akaba yashakanye n'uyu cyangwa n'uwo mukobwa. Abantu barabigiraho amatsiko, ariko nta wundi wabidusobanurira uretse wowe nyiri bwite. Jyewe ntago nigeze nshaka undi mugabo, avuga nti ntacyo nzakorera Imana ntizabura kwitwa Imana, ariko mu kwizera nkavuga nti nzanaryambara. None uraryambaye ku mugaragaro. Hari n'umumama mu bihe byashize uyu muntu azakundambagira naramuhakaniye, wapfukamye arambwira ati nzabura ifura yanjye. Mwicaje ku gitanda cyanjye kuri matora yanjye ndapfukamye, nubona wambaye ivara nzabura ifura yanjye. Yesu Kristo. Cyakora uzafate urugo rw'iwanyu nyine mu nzu uryamane n'umuntu w'agasore kanuka nyine kameze nk'akaja kawe, uzatwita inda y'umwana w'umuhungu se cyangwa sinzi, buri wese yambwiriye ngo ibyo ashatse. Ninavuba ibyo byo bya kera byose nabirondoye. Ndavuga noneho ndavuga nti rero ni shitani se n'Imana? Imana igiye kurushwa imbaraga na shitani? Ndavuga nti reka ashyiremo agatege nyine, ukomeze usenge kandi wizere, ukomeze usenge kandi n'uyu muntu mukurikirane ushyire mu murongo bizagenda neza. Mpita mbishyiramo imbaraga rero nabigenze neza, nibigishe sinabona uko mbivuga. Ntabwo wabona uko bivuga. Ubusa mufite imyaka ingahe? Navutse. Ubuse umuntu wenda ashobora kwibaza ikibazo, ubu umwe mufite nk'imyaka ingahe? Njyewe mfite imyaka 10. Njyewe narishimye akimara kumbwira ko azakora ubukwe, numva nshimye Imana, mbega numva ngiye najya no mu bicu, numva mbuze ahantu, mbuze icyo nakora. Ndishima ndangije
numva birandenze ndangije ndavuga nti rwose mwana wanjye Imana ishimwe ago nakanga kukubera marene kuko twarabanye twazamukanye imisozi twararanye mu mashyamba dusenga na n'uyu munsi nari ngisengera ikifuzo cyawe none Imana ishimwe iragishubije n'ukuri Imana ihabwe icyubahiro ndanezerewe kandi nzagushyigikira uko shobojwe n'Imana yo mwijoro wamufashije kurwanya intambara z'abamucaga intege bamubwira ko agiye gushakana n'umugabo w'umusaza byarabaye ntabwo ngiye njanereko ariko ntavuze mu ndimi byarabaye ahuye n'intambara nyinshi abwa turiya musaza ugiye gushaka wabaye iki ntabwo byabaye byarabaye ndabanza ndamubaza uwo mugabo ninde aramumbwira ariko ndavuga ngo nuko Imana yabishimye ntago narwanya ubushake bw'Imana Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tugakorana inkuru zigeze zitandukanye murabana ko turi kumwe n'abantu beza cyane bambaye neza rwose n'ibya bindi bavuga ngo uyu muntu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro kandi yatayikosheje isoni ngo nta soni imukoza nkuko ngo Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro ni muri ubwo buryo rero dufite abageni bacu turi mu karere ka Huye mu murenge wa Huye nahabariye ubukwe cyangwa ibirori by'umunsi mukuru waba bombi muri kubona tugiye kuganira nabo rero kugira ngo twumve imba mutima zabo mu byukuri twabonye no bukwe bwiza cyane abantu bishimiye cyane turi buze kugenda tumenya byinshi reka dutangire tubasuhuza kandi tubahereze ikaze kwiyoboka Imana TV mwiriwe neza kandi muraho murakomeye murambura ibiganza mwese n'abadoneri musuhuza abantu bari kureba iyoboka Imana ngo barabasuhuje mu izina rya Yesu bari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali muri diaspora mu bihugu bitandukanye muri Canada muri Amerika muri Australia ku mugabane wa Aziya ndetse n'Iburayi abaherereye ihuye mu karere ka Huye nyine mu murenge wa Huye ngo barabasuje mu izina rya Yesu Kristo reka twakire rero bano bageni bacu papa sorry mwiriwe neza kandi muraho mwiriwe neza rwose amakuru amakuru ni marungi wow tubaha ikaze cyane kuyoboka Imana TV muribwira abantu badukurikiye kugira menye ngo tugiye kubana nande muri iki kiganiro muribwira abantu mwitwa bande nitwa Mutu Pascal yego mumeze neza se tumeze neza rwose wow aba ngaba rero muri kumwe ku ruhande yaba bagabo yaba bari abakobwa harimo parenguyu barene nuriya abakobwa n'abadonereye noneho aba bagabo cyangwa aba basore nabona abadonereye nyine uyu musore mugenzi wabo cyangwa uyu mu turi buze kubimenya byinshi cyane mumeze neza murashima Imana rero turashima Imana rwose reka n'umugeni atwibwireho gatoya mujye muraho neza muraho amakuru amakuru ni meza autoguhayikaze kwiyoboka Imana TV murakoze niko bimeze kabisa uratangira wibwira abantu badukurikiye kugira menye ngo tugiye kuganira nande ho gatoya nitwa umubyeyi Maria sengera kuri uno mudugudu wa Kinyana iwacu ni hano hakurya isoko wow muri ADEPR hano nyine umeze Matias yego umeze neza rero nta kibazo uyu munsi wawe wo gushyingirwa wawakiriye gute imba mutima zawe nizi ushatse wana kwigicarira wenda kugira ngo tutakuvunisha kandi uri umugeni urumva umeze gute kuba ibirori byasohoye ubukwe buravuna bunyura kure cyane ariko iyo umuntu abonye bisohoye mu byukuri ashimira Imana amaranga mutima yawe nayahe cyangwa niki wabwira abantu bari kureba iyoboka Imana TV nkishimwe ku Mana ufite nkishimwe ku Mana afite hari igihe umuntu yaba yicara akiheba akavuga ati nta cyiza cyangeraho ariko ndashima Imana ku inkoreye ubukwe amena icyo nabwira abantu rero nuko bakwihangana bagategereza Imana badacogora ubu bukwe hari iki Imana yari yarabukubwiyeho nyine hari byambwiraga ariko Imana ivugira mu migani ntago ijya yerura
Jewe mbwira ubu bukwe numvaga ko ari nko kujya mu mahanga hano hakomeye cyane. Mhm. Harenze ukwemera. Yes. Ngiye kubona mbona rero n'uyu tubanye abasore bose twuzuraga ntabwo byakunze. Yego. Ubu warukira umukobwa umuntu wende uri kureba iki kiganiro arabyibaza warukira umukobwa wategereje isezerano none rirasohoye ufite imyaka ingahe umuntu ashobora kubyibaza kugira wenda ngo abadukurikiye babashe kuza gusobanukirwa kuko bashobora gutekereza n'umumama wende usanzwe yarashatse wenda watandukanye n'umugabo bugabo yapfuye se akaba yashakanye n'uyu cyangwa n'uwo mukobwa abantu barabigiraho amatsiko ariko nta wundi wabidusobanurira uretse wowe nyiri bwite. Yewe nago nigeze shaka undi mugabo. Mm. Nabaye aho ndi umwana muto nyine twapfushije ababyeyi. Mm. Mama wacu tukiri batoye. Yego. Za kurera barumuna banje ariko ndi mu gihe kibi cya Dorisasi. Mhm. Ariko noneho nza gufata icyemezo ndavuga ati ibi ni ukubihagarika gana n'urugo rwa data nitubeho nabe. Mhm. Turitunga rero nyine bana ndabishoboye. Amen. Mhm. Mana nyine najya no byo gushaka nkabona ntishyigikiye mu buryo bwo kwishyingira cyangwa se mu buryo butandukanye nyine. Sinabona uko mbivuga. Nabibonye gutyo. Aha, kwishyingira Imana ikabikwangira. Urakomeza urashika mutegereza isezerano. Bya bindi bavuga ngo akimana karyo warambije ku karago warambiwe yatashye. Aha. Bamwe bakambira bati nta nivara uzambara umunsi numwe. Mhm. Bavuga nti ntacyo nzakorera Imana ntizabura kwitwa Imana. Mhm. Ariko kwizera nkabwa nti zanaryambara. Mhm. None uraryambaye ku mugaragaro. Hari n'umumama mu bihe byashize uyu muntu azakundambagira naramuhakaniye wapfukamye arambwira ati nzabura ifura yanjye. Mwicaje ku gitanda cyanjye kuri matora yanjye ndapfukamye nubona wambaye ivara nzabura ifura yanjye. Yesu Kristo. Cyakora uzafata urugo rw'iwanyu nyine mu nzu uryamane n'umuntu w'agasore kanuka nyine kameze nk'akaja kawe. Uzatwita inda y'umwana w'umuhungu se cyangwa sinzi buri wese yambwiriye ibyo ashatse. Ni navuba ibyo byo bya kera byo sinabirondoye. Ndavuga noneho ndavuga nti rero ni shitani se n'Imana. Imana igiye kurushwa imbaraga na shitani. Ndavuga nti reka ashyiremo agatege nyine. Ukomeze usenge kandi wizere. Ukomeze usenge kandi n'uyu muntu mukurikirane ushyire mu murongo bizagenda neza. Mitambishyira mu imbaraga rero nabigenze neza nibigishi sinabona uko mbivuga. Ntabwo wabonye uko wabona uko bivuga. Ubusa mufite imyaka ingahe? Navutse inani kabiri ariko mu irangamuntu handitse inani gatatu. Ubwo mwabara mukumva nko muri itatu n'ingahe. Oke. Ngira ngo ni ibintu byumvikana bakunzi b'Iyobokamana TV. Iyi ni inkuru isubizamo abantu ibyiringiro. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa umuntu wizera yuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora akagira gukiranuka mu gihe abitegereje. Ku munsi wo gusubizwa ngo tuzacinya akadiho turirimbira Imana yacu nk'uko twabonye bano bageni abantu bishimye babaririmbira mu buryo butandukanye. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane. Nuko rero uyu mugabo se mwamenyanye gute umuntu ashobora kubitekereza? Uyu mugabo twamenyanye nyine avuye muri gereza. Noneho rero ari n'ukuntu namubwiraga ati nakurangira cyangwa n'abantu bakabivugaho ko bamurangira ariko ntabwo byabashije gukunda nyine. Yaciye mu nzira ndende. Iyo yakurambagizaga cyangwa agusaba urukundo wamubwiraga ati ahubwo reka nkurangire mbumuranga wawe. Biza kugeraho rero uramwemera none mwakoze mariage. Mhm. Ko byagenda. Reka mbaze uno mugabo gatoya mu mpere microphone. Yes. Urumva amaranga mutima yawe ameze gute kubwo uyu munsi mukuru wenda utubwire mwamenyanye gute byagenze gute ese wowe nawe warukira umusore nubwa kabiri ushatse kugira ngo abantu bari kureba Iyobokamana TV babashe kubisobanukirwa kandi bahe Imana icyubahiro bitewe n'ikikoze.
ubundi rero yewe nagize agahinda kuva kera gahinda karanyica ngeza n'igihe mfungwa ubwo rero mgeze muri gereza nshima Imana ndayizera kandi nyibwira amaganya yanjye mva n'ahantu iririma twabanje gufungirwa imbuhazi nyine ndahaza ubwo rero ngarutse ngize Imana nyisabye Imana ingaruye ibutare ubwo nyine nkomeza kubaho ngaho nyine nabaga mu nkazo kukarubanda na mbere yuko ufungwa nta mugore wigeze ugira uyu mugore we nari mufite rwose nawe wisezeranye wafunzwe mufite nabana ndetse nabana barapfa na nyina arapfa bapfa uri muri gereza umwana wanjye w'imfura dore nuri yawo ku ruhande se uriya wakudonereye ubwo rero ngira ngo ni ibintu byiza cyane ubwo rero ubwo nkomeza gushima Imana ngiye kumva numva ati sohoka utahe ubwo ndasohoka ndataha nishimye numva ari nk'inzozi ngize Imana mbona ngeze mwiyegereze mikorofone ngeze ino nyine ubwo rero burya umuntu ashima Imana iyo yamukoreye ibitangaza ubwo rero sinakubwira amaganya yanjye kuko inkoko imenya inkike yatoyemo ngo niho hasigara agahinda yego none rero uyu nguyu namukunze kugira ngo aza ampuze agahinda niko aza guhuza agahinda nuko kugeza na n'ubu kandi ndamwemera nta kibazo ufite kandi nzi neza yuko ngiye kumubona oho ubu se umuntu wenda ashobora kwibaza ikibazo ubu mwe mufite nk'imyaka ingahe yewe mfite imyaka 67 67 wow uvuye rero muri gereza usanga umugore yaratabarutse wamaze ingahe hagati yo kuva muri gereza no gushaka uyu wamaze ingahe wibana nyine n'umusirikare ntabwo ari igihe kirekire ubu ngubu ngiye gufunga amezi 5 uvuye muri gereza uko nafunguwe mu kwa 11 ku itariki 9 ubwo rero urumva yuko biri mu amezi 5 agiye kuzura ubwo se umugeni yavuze ngo watangiye waramuteretaga cyangwa wamusabaga urukundo ahubwo akakubwira yuko yakurangira undi muntu nyine we ntabyiherereze yewe namubwiraga ko mukunda kandi mushaka ashobora kuza tukuba ku rugo ubwo ati yewe nakurangira ahubwo aho kugira ngo nzi ni nyamara ni wowe nkunda ati nimba ari jye ukunda rero ati nibyo nyura mu mategeko ati twubahiriza Imana ntabwo yakugoye kumutereta yanguye cyane yahise yemera se uyu niyo yahise yemera ntabwo yahise yemera urumva twabanje gusigana nibyo ubwo yabyemereye rero mpita mu mategeko nyine kugeza na n'ubu turacyubahiriza amategeko ye ya leta ndetse n'ay'Imana wawo ngira ngo ni ibintu byiza cyane muge nsubiriza mugeni gato ya mikorofone ntabwo turi butinde kubera ko bagiye gusezerana mu rusengero kino kigano turimo turagikora mbere gato yuko binjira mu rusengero niyo mpamvu umuntu umugeni acyambaye ivara siko bayita mare sibyo ra nuko agusaba urukundo rero ukamubwira ati reka nkurangire uza kugera aho ufata umwanzuro wo kumwemera mbere yuko umwemera gatoya nk'umukobwa w'umunyamasengesho wubashye Imana bya bindi nakunze kuvuga ngo iyo umuntu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro atayikoze isoni nayo ntimukoze isoni mbere yuko umwemerera wabanje gusenga ngo wumve icyo ijuru ribivugaho dore ko wari waragiye uhura n'ibikomere byinshi nk'uko wabivuze abo mukunda na byanga ugapanga kwishingira Imana ati wibeshye ukabireka ugakomeza kubaha Imana uyu nguyu Imana yabaje kugukonfirima kuvuga kugira ngo ufate icyemezo cyo kuvuga ati reka ambere umugabo nanjye mubere umufashe nakubwiye ko byanyuze mu nzira ndende igewe yaraje nifata ku itama ndavuga nti ntiyampaye inka we ntawurenga urwandiko koko atuye umusaza nuko navuze maze ndamutuka ndamubwira nabi ndavuga ati reka mwihorere reka mwihorere ariko nkamuherekeza nkamuhakanira
akavuga turabeshya ni ahandi nzagaruka amubwira ntuzagaruka umbwira ko wabonye umuntu yenda ari ubundi buryo bw'ubufasha ushaka ariko nago tuzabana rwose namubwira amagambo menshi cyane nyine nkamubwira nti nabayeho nabi mu buzima ntabwo ushaka kongera kubaho nabi jyewe nari nanavugaga yuko umuntu w'umusaza ntanamwemera rwose wumva gutashaka umuntu w'umusaza kuko uwo nashakaga ntabwo yari n'uyu nguyu mu buzima bwanjye yego waje kumwemezwa n'iki naje kumwemezwa nyine n'imico ye yenda uko nayibonaga nibindi bitekerezo byanjye bwite nihariye bitari ngombwa kubwira buri muntu wese yego mera mikoro marene gato tugiye kugana ku musozo mare mumeze neza se tumeze neza wow muri bwira abantu badukurikiye gatoya amazina yanjye nitwa kubwa imana Marguerite ngena waye marene uyu mukobwa wakiriye gute kuba marene w'iyi couple ni couple itagaje ni couple igiye kwamamara bikomeye cyane bikomeye iyo bakamana TV tuzagaruka hano vuba kubasura bari mu rugo tuje noneho dusuye abageni kabisa biri officiel abantu bari kubyumva ubuhirya no hino baraje rwose tuzaza tubasure pe ari ibintu bikomeye cyane azaba ari umunsi mukuru wakire gute kuba marene we wa couple njyewe narishimye akimara kumbwira ko azakora ubukwe numva shimye imana mbega numva ngiye najya no mu bicu numva mbuza ahantu mbuza icyo nakora ndishima ndangije numva birandenze ndagije ndavuga nti rwose mwana wanjye Imana ishimwe ago nakanga kukubera marene kuko twarabanye twazamukanye imisozi twararanye mu mashyamba dusenga na n'uyu munsi nari ngisengera icyifuzo cyawe none Imana ishimwe iragishubije n'ukuri Imana ihabwa icyubahiro ndanezerewe kandi nzagushyigikira uko shobojwe n'Imana yo mwijuru wamufashije kurwanya intambara z'abamucaga intege bamubwira ko agiye gushakana n'umugabo w'umusaza byarabaye ntabwo ngiye nereko ariko ntavuze mu ndimi byarabaye ahuye n'intambara nyinshi abwa turi ya musaza ugiye gushaka wabaye iki ntabwo byabaye byarabaye ndabanza ndamubaza uwo mugabo ninde aramumbwira ariko ndavuga ngo nuko Imana yabishimye ntago narwanya ubushake bw'Imana wow gira ngo ni ibintu byiza cyane reka mu mpera pare microphone nawe gatoya mwumve ijwi rye kugira ngo abantu ba pare muraho neza cyane muraho amakuru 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 ni meza twishimiye cyane kubakira kuyoboka Imana TV muri bwira abantu badukurikiyeho gatoya kugira ngo menye tugiye kubana nande muri kino kiganiro eh muri koze nitwa amazina yange nitwa Mungoro Karamade Gratias murabo mukongana ndakoze nandi aho urakoze nishimiye ko muri ubukwe bwa bene data uyu muvandimwe wanjye wo muri famiye ni muvandimwe uvukana mu nda ni mukuru wanjye wo kwa data wacu ni mukuru wawe kwa data wacu ni uko ngo wabereye pare mukuru wawe mukuru wanjye ako nagashana ko bidushimbishije ni ibintu bishimbishije cyane imba mutima zawe nize ku bw'ubukwe imba mutima zanjye ku bw'ubukwe twishimye twishimiye ubu bukwe tubonye ibibazo byabaye kuri mwene data uyu yabize yego urumva nkuko yabigasobanuriye yasize umufasha we bari barasezeranye babyaranye ava muri gereza asanga yaritabye Imana ndetse n'umubano yasize harimo abari baritabye Imana urumva ko cyari ikibazo ariko nishimiye kubona yongeye kubona kuboneka imbere yitorero imbere y'abantu bangana gutya ashima Imana uzi ko abantu iyo bari muri gereza kenshi na kenshi baba bafite ubwihebe bukabije cyane ndetse batinya no mu kwinjira no munsi y'Imana benshi yego nibyo ariko ndashimira Imana ko yaje yarakiriye Yesu kandi akaza afite icyifuzo cyiza cyo kubana n'umuntu bumvikanye kandi biciye mu mucyo wow urakoze cyane basubize mikoro turadusoze reka rero kuyoboka Imana TV tubashimire cyane tubishifurize urugo ruhire tuvuga ngo tubifurije urugo ruhire imigisha ya rurema n'amahoro ntibikabure mu rwanyu tubifurije urugo ruhire imigisha ya rurema n'amahoro ye ntibikabure mu rwanyu bakunzi bacu kwiyoboka Imana TV uyu muhango ukomereje mu rusengero turakomeza tubereke uko bigenda koze nyine nk'uko aba bageni mubabona
tuzagaruka vuba cyane cyane dukorane na bikiganiro baduha ubuhamya noneho burambuye vuba cyane nzaza rwose kandi nzaza nikoreye ntabwo nzaza gutya no nzaza nikoreye rwose dusuye abageni mu izina rya Yesu Kristo Imana ibahe umugisha cyane abafiye doneri namwe turabashimiye kuba mwagaragiye iyi couple mpera uriya mukobwa umwe muri baserukira abandi kugira ngo uraho neza di Muraneza. Uraberewe pe Venice. Murakoze cyane. Wowe ni ryaris? Eh nanjye ni vuba ndindirisezerano ry'Imana. Ese ufite isezerano ry'Imana? Yego. Uzi ukuntu bavuga? Eh. Hahirwa umuntu wizera ko ibintu yabwiye n'umwami Imana bizasohora. Yego. Akagira gukiranuka. Yego. Mu gihe abitegereje. Kandi akimana akaryo warambije ku karago uwarambi wewe abayatashye. Yes. Witwa ndese? Yitwa Umulisa Solange nkaba mvukana n'uyu mugeni. Eh, muravukana? Yego. Eh, uri murumuna we? Yego. Wow, ni byiza cyane. Uyu mukuru wawe yubashye Imana ngira ngo yakubereye akarorero keza mu ntambara n'ibigeragezo yagiye ahura nabyo. Niki wabuvugaho wenda abaye umumama muratandukanye ku bw'urugo. Niki wamuvugaho wenda gutya imba mutima zawe nizihe? Ikintu namuvugaho niko yambere ugero rwiza kubijyanye no kwihangana umuntu wihangana yereme arihangana tukiga akasigara ajya kuducira inshuro akajya guhinga akazana ibyo kurya tukarya areme arihangana we ntiyabasha kwiga aratwitangira mbega hanyuma nawe dushoreje kwiga arakomeza guma mu rugo wenyine tukajya tujya gushakisha waguma mu rugo wenyine akibana ariko twajyaga dukunda gusenga Imana ikamubwira yuko izamukorera ubukwe ubwo rero yakomeje gutegereza isezerano wow ariko icyo nshimi Imana nuko iyivuze ikintu igisohoza nuko ripe yajyaga imubwira ko izamwamamaza ariko ntamenye uburyo izamwamamaza nuko rero iyobokamana pe iberaho gusohoza amasezerano yawe arahamamaye baraje arabimenya mukanye inkuru ibaze gusohoka yego ikintu rero namwigiraho ni ukwihangana no gutegereza isezerano wow kandi ndamushimira cyane ko yabashije kudufasha natwe tukagiraho tugera Imana imuhe imigisha myinshi mu rugo rwe murakoze cyane. Ngira ngo ubu butumwa uyu mukobwa atanze abuhaye abakobwa bose bari kureba kino kiganiro ati uyu mukuru wanjye mwigiraho kwihangana no gutegereza isezerano ngira ngo ni ibintu byiza cyane. Ni munyemerere tubashimire mwese abadonereye uyu mugabo mwese pare yabaserukiye n'ukuri Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera b'Imana bakora ibahereza umugisha cyane. Kandi ni mutagwisari muzabona umusaruro wo kwihangana kurwanana na Yesu Kristo mukaba mugeze ku butsinzi Imana ikomeza urugo rwanyu mu izina rya Yesu Kristo Amen ni musezera abantu b'Imana ubundi tujye mu rusengero turakomeza kubagezaho uko uyu muhango ugenda Nanone usumba wacu Pastor Christian ni umwana w'umururugo n'umushumba wacu atumusabe mu cyubahiro cye
mana ya muhaya guruke azadusuhuze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Numvise mwarimo basaba kugira ngo mwishime mwabajwe n'iki? Ni mumwenyure. Haleluya. Amen. Imana wamugisha cyane, twishimiye twese ubukwe bwa Pascal na Maria. Ntabwo ugende ubwivuge, nta nubwo mvuga wanaturutse naturutse aha. Kandi ndahaga aha Imana wamugisha. Mana umugisha usumba wacu festiye, mana umugisha tumwakire mu zina rya nde? Ndakoze cyane. Nanone dufite umushumba wacu Jean Paul, ni umushumba wacu wavuye kuri paruwase, ubwo rero ni nawe uri butuyobore muri aya masezerano y'abacu abo bageni. Reka nawe tumusabe mu cyubahiro cye atambuka azabasuhuze tumwakire. Yesu ashimwe. Ijoro ry'Imana muraho. Haleluya. Amen. Amazina nitwa Bishuti Jean Paul, umushumba nk'uko bavuze. Twazwe muri ADEPR Matyazo. Bana rero iduhane umugisha. Arakoze cyane. Mushumba wacu uzamure ibiganza tumwakire, tumwakire mu zina rya nde? Arakoze cyane. Imana ishobora byose. Mu izina rya Yesu turagushimiye. Tugushimiye ubukwe bwa Pascal na Maria, wabuteguye mu mugambi wawe mwiza kugira ngo uyu munsi twishime. Umukozi wawe arahagurutse agiye kubabwira amasezerano kugira ngo basezerane imbere yawe n'imbere y'itorero. Mana umugisha kandi umukomeze, kandi amasezerano abihame muri bo kugira ngo ubuntu n'imbaraga z'Imana zijye zibayobora iteka. Bana nawe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Muntize amashyi tubanze dukomere Imana amashyi tushimire ibikorwa Imana yakoze. Umugisha dufite rero, dufite umugisha wo kubona Mutu Pascal n'umubyeyi Maria bari imbere yacu bambaye neza baberewe. Banyemere bagahaguruka tukabaranga bwa nyuma, tukabaranga mu rusengero, tukabishimira niba kuko mubona ko ubukwe bukomeje tubwirwa n'ibiganza byabo. Ayo mashyiko bari makeya. Umushinga wabo w'ubukwe uri kugera ku iherezo ryabo. Ubwo rero turasaba abahagarariye imiryango yombi, guhagararira umuryango w'umuhungu n'umuryango w'umukobwa, bahaguruke mu myanya yabo batwemerere cyangwa baduhe uburenganzira. Niba nta kibazo gihari, niba nta gihari baratubwira ngo nta kibazo gihari, ubundi natwe tubasezeranye. Ku ruhande rw'umusore nawe nta kibazo gihari. Murakoze cyane kuba ubwo burenganzira bugaragaza ko nta bibazo bihari. Twifashishe Bibiliya dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro ibice bibiri duhereye ku murongo wa 18. Igitabo cy'Itangiriro ibice bibiri ku murongo wa 18. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka murebere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka
amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kire byose ibizanira uwo muntu ngo amenye uko abyita kandi uko umuntu yise ikintu cyose ifite ubugingo aba ari byo riba izina ryacu uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira amukuramo urubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore amushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakarako mumara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe umugabo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akarabata bombi bakaba mubiri umwe mwakire neza ijambo ry'Imana mu byishimo dufite nuko dufite mwene data Gahutu Pascal umusore tugiye gushyigira kandi tukagira n'umubyeyi Maria Imana yashimye ko amenyana na Pascal ubukwe ntabwo ari ubwa none ni ubukwe bwatangiriye kera buhera aho bita muri Edeni Imana irema Adamu Adamu igisobanuro cy'Adamu Adamu bivuga umuntu bisobanura umuntu mu kurema umuntu rero Imana yaremye Adamu nk'umuntu uzayikenera kuko nta kintu Imana ikora idafite impamvu Imana yaremye Adamu bivuga umuntu nuko uwo muntu n'ubundi yari umuntu uhagaze uraramye ureba mu ijuru gusa ukeneye gutabarwa n'Imana bishatse kuvuga ngo Imana ntabwo ari gukora ikosa ryo kurema umuntu utazayikenera niyo mpamvu Imana yaremye Adamu kugira ngo azayikenere niyo mpamvu Imana yakoze icyo gikorwa cyo kurema Adamu ariko ibona ko Adamu bidakwiriye adashoboye ntaho yagera adafite umufasha umukwiriye imuremera Eva bivuga ufite ubugingo haleluya Eva bivuga ufite ubugingo Adamu bivuga umuntu ariko Eva bikavuga ufite ubugingo ni ukuvuga ngo akenshi umuntu hari ibyo akennye mu buzima tujya tugerageza tukavuga ibice by'umuntu ariko umuntu agizwe n'ibice bitatu agizwe n'umubiri iki gihagararo cyacu iki gihimba cyose agizwe n'umubiri akagirwa n'umwuka ariko ubugingo kikaba ari ikindi gice cy'ingenzi ni ukuvuga ngo Adamu yari akeneye byanze bikunze kugira ngo azabone umufasha azabone ubugingo hari icyo yari abuze kandi Imana yari yabyitegereje ibona Adamu ari byo akennye ubuzima bw'umuntu busanzwe hari icyo buba bukennye buba bukeneye musahindizi buba bukeneye ubufasha buba bukeneye umuterankunga umuntu umwe ntabwo aba yihagije kuko umuntu umwe ntashoboye aho gashobozwa n'izindi mbaraga ziva mu wundi muntu Imana ibyitegereje ibona Adamu afite ikibazo abona ni umuntu kandi abona koko ni umuntu uzahora akeneye Imana afite irari ryo gushaka Imana kandi nuko byagombye kugenda mu kiremwa muntu cyose ubuzima bwacyo cyagombye gukenera Imana buri munsi iyo ubuzima budafite Imana buba bufite Satani ubuzima rero bufite Imana buba bufite ubuzima bufite intego waba ufite
kuba n'ubuzima buzakomera kandi bukanakomeza. Ariko iyo ubuzima budafite Imana buracogora, burapfapfana, burapfa. Uyu mwanya Pascal yagize umugisha wo kujya kubenguka Uwamariya, arawugira aramubona kandi yabashaga no kutamubona. Ariko ni umwe mu migisha Pascal yagize yo kubona uyu Mariya, ni umubyeyi Mariya agira umugisha wo kumubona. Nuko Imana yabigizemo uruhare, itabigiramo uruhare ntabwo ari kumubona. Ubona atari Imana yabigizemo uruhare, ni Imana yabigizemo iki? Imana ibigiramo uruhare. Uyu mwene data Pascal abasha guhishurirwa, abasha kumenya ko Mariya ahari, aramubona, bagira ibyo bavugana, baremeranwa, kubera ko n'ubundi mu mugambi w'Imana intego nkuru, ikigamijwe gikuru ni urukundo, barakundana. Urukundo rero ntabwo rugira ibisobanuro, kuko inkundo zigira amoko menshi. Ushobora kugukunda kubera yuko uri mubyara wanjye, urwo ni urukundo rw'ibisanira, ni urukundo rw'imiryango, urwo ni ibisanzwe. Ariko hari n'urukundo umuntu akunda mugenzi we bitewe n'uko yamubonye uko asa, uko ateye, akagira urukundo rushingiye ku irari. Ariko ugenzuye neza usanga Pascal urukundo Imana yamuteyemo rwo gukunda Mariya ari urukundo rwavuye kuki? Ku Mana, kuko n'urwo rukundo Imana ishaka ko abantu bagira bate bakunda, urukundo rukomeza. Imana imaze kugaragaza ubushake bwayo mu muntu, imuteramo urukundo ikiri cya kabiri mu bufatanye, bishatse kuvuga ngo bagomba gufatanya muri byose, ntibafatanye muri kimwe, ntibafatanye muri bibiri, bagafatanya muri byose. Niyo mpamvu Bibiliya yatubwiye ngo nicyo gituma umuntu azasigasa agasiga nyina ngakabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Kandi Bibiliya ikatubwira ngo kandi icy'Imana yateranije abantu bakagira bate, ntibakagitandukanye. Niyo mpamvu iyo abantu babashije gukundana nta bantu bagomba kwivanga mu rukundo rw'abakundanye. Iyo urwivanzemo uzahinduka umwanzi. Niyo mpamvu uyu munsi Pascal na Mariya urukundo rwabo ni urukundo ruvuye ku Mana, kuko ibimenyetso twagiye tubibona. Iyo ari urukundo rushingiye kuri bya bindi twavuze nabyo tuba tubibona. Ariko mbona neza ko Imana yabigizemo uruhare kugira ngo Pascal na Mariya bahuze, bakundane, bagere ku rwego bazabana akaramata. Niyo mpamvu rero imiryango myinshi impamvu itabana akaramata igenda igira ibibazo igasenywa, nuko urukundo rwabo hari igihe ruba rushingiye ku bintu cyangwa rugashingira ku marangamutima. Bya bintu byashira n'amarangamutima yagushiramo, ukabona mugenzi wawe wabeshaga gukunda ntacyo kikumariye, ugasanga uramutaye. Ariko ndashaka kuvuga nk'ibintu nka bitatu gusa nshaka kubabwira bose, kandi namwe mwumviraho. Ni uko ikintu cya mbere gikomeza urugo, kandi urugo rwiza icya mbere ni ukuba Yesu ashimwe. Kimwe icya mbere ni ukuba, wenda wavuga ngo ndubahe, ariko tuvanyemo kubaha Imana, kuko kubaha Imana ni inshingano. Nurukundo Pascal tubashe Imana ntiyakubaha na Mariya, na Mariya tubashe Imana ntiyakubaha Pascal. Ikintu kizabikomeza byose ni uko bazubaha Imana noneho kandi bagakundana, bamara gukundana Pascal akubaha Mariya. Hari ibihe byajyaga bibaho kugira ngo umugore yubahe umugabo bikaba ikibazo, umugabo akavuga ati yenda umugabo, ariko ushaka amahoro, ushaka umutekano mu rugo uri umugabo uba umugore wawe. Kuko buriya umuntu ukunda wese ikikwemeza yuko umukunda ni ukumwubaha. Na mugenzi wawe ukunda, ikizakubwira ko mukundana ni uko azakubaha. Buriya nshobora ni kumwe na mushumba ahangaha, ubu ikimenyetso yabona ko mukunda ni uko mwubaha, nanjye icyo yabona ni uko anyubaha. Haleluya.
urukundo rw'abashakanye nuko umugabo yubaha umugore kandi kamwitegeka akamubaha neza byabiriye kuba ngo wowe uri umugabo ugomba kumva kunyubaha ibyo ngibyo ni ibindi kuko n'umugore ategetswe kubaha umugabo kumwubaha abantu bakubahana kubahana mu rugo amakimbirane menshi yo mu miryango ava mu gusuzugurana ava mu kutubahana iyo wabashije kubaha umugore wawe umugore arakubaha wabasha kubaha umugabo wawe umugabo akagira ate akakubaha mu nshingano z'umugabo we ni ugukunda cyane akagira rwa rukundo ruvuye mu mana rutavuye mu marangamutima y'umubiri we akagira urukundo rw'imana rumurimo rwo gukunda umugore umugore nawe akagira kwa kubaha kongera kubaha bikitwa kuganduka buri muntu aganduka yabanje kugira gute kubaha kuganduka ni nko gukora ibintu udasanzwe byiyongera ku bindi byiza wakoze mwabyumvise neza ni ko kuganduka uyu munsi turabona Pascal na Maria ari abantu Imana yashimye ko bagomba kuba kandi bakabana akaramata bakazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera nuko Pascal azakora ibyo akamenya gukunda akamenya kubaha akamenya guhahira urugo usanga kenshi urugo rurimo inzara rwabura amakimbirane urugo rurimo inzara intambara yaburamo ntabwo yaburamo Pascal akamenya guhahira umugore umugore nawe akamenya kujera ibyo Pascal yagize ate yahashye akamenya kubicunga neza kandi umugore nawe akamenya kuvugwa neza no kugira ngo urugo rwe ruzavugwe neza mu mudugudu cyangwa ahandi umugore akabiharanira akabigeraho bakazajya bavuga ati kwa runaka hari umugore mwiza kuko no mu banyarwanda baravuze ngo urugo rwiza ni iki ni umugore iyo urugo rwabuze umugore rugera gute rurasenyuka ubwo niba urugo ari umugore niba urugo rwiza ari umugore ubwo umugabo ni iki bishatse kuvuga ngo niyo mpamvu bitwa ba mutima w'urugo umugore afite uburyo bwo kumenyekanisha umugabo we muri karitsiye abantu bavuga ati kwa Pascal uraza umugore yashatse ni umugore usobanutse ni umugore mwiza ni umugore ufite isuku ni umugore uzi kwakira abashyitsi ni umugore ni umugore bakamuvuga ibigwi bakamutaka ku buryo bamuvuga nawe ukumva ukunze urwo rugo kubera umugore Pascal ku buryo nawe agenda avuga ati nijye washatse kuko nashatse umugore umwandukira nashatse umugore unyuba ubwo rero Maria agomba kumenya no kugabura umugore agomba kumenya kugabura sasa azagabura ibivuye bazabishaka bazabibona Pascal azajya guhaha umugore amenye kugira gute kugabura hari inkuru imwe y'umugore wajya gutegura ameza yategura ameza agategura igisorori kimwe ibintu byose yabicutiranyije yabivanze bukeye rero umugabo aratembera ajya kwa ntuza umuturanyi ageze kwa ntuza umuturanyi asanga bategura ibisorori nk'icumi ageze mu rugo asanga umugore we yateguye igisorori kimwe uwo munsi yaryamye atariye umugore aribaza ati byagenze bite mu biganiro baganire ko mu biganiro babanje kuganira umugabo nyine yari yimyuza avuga ati kwa ntuza ni bo runaka niwe washatse runaka niwe washatse njye sinigeze nsha urumva urwo rugo umutekano wari uhari wari uzi kubera ibiryo gusa abantu bapfindana no mu ngo zacu dupfindana iyo umugabo atahazi amakimbirane aravuga niyo mpamvu abagore mumenya ko mugomba kumenya kugabura kandi abagabo bakarya bakagira bate agahaga ni ukuvuga ngo umugabo atahaza mwabonana iga guteka kandi wige kugabura kandi ugabure neza none iyo nkuru ukuntu yarangiye rero nuko umugabo yajyaga yimyoza kenshi avuga ati runaka niwe washatse undi ariko araza kumugusha neza kuko yari umugore uzi ubwenge bibiliya yavuze ngo umugore w'imico myiza ni nde wamubona aravuga ngo arusha cyane marie jeanne igiciro
aza kumugusha neza aza kumenya ko aba yatembereye bategura ibisorori nk'icumi. Mugore aragenda nawe yiga gutegura avuga ati mugabo wanjye ndebe ko yagubwa neza muri bike afite aragenda abikwiza mu bisorori nka bitanu. Umugabo apfunda igisorori kimwe asanga ni ubwoko bumwe, afunguye icya kabiri asanga ni ubwoko bumwe, afunguye icya gatatu asanga ni ubwoko bumwe, ageze kuri bitanu asanga ni ubwoko bumwe, ahita abwira umugore ati sinakurenganya biterwa n'ikintu n'icyabonetse. Kandi bishatse kuvuga ngo iyo ibintu byabonetse ntiwananirwa kubijana, ariko umugore agomba kugira ubwenge bwo kumenya gutegura ameza. Ko hari abandi bazi kuyategura hirya neza, ugomba nawe kugera gute kubyiga. Ni ukugira ngo twirinde amakimbirane yo mu miryango, nuko hari ibyo umugabo arenga n'umugore akabirenga, bose bagakenera iki? Imana. Bakubaha Imana, ubuzima bwabo bukaba ubuzima busenga. Iyo ubuzima budasenga bugira ibibazo, iyo urugo rudasenga rugira iki? Ibibazo. Ni ukuvuga ngo inama nagira Pascal muri uyu mwanya n'abandi bagabo bari aha, ni ukugira urugo rugera rute rusenga rwubaha iki? Imana, kandi ruyikenera buri munsi. Inama nagira Mariya n'abandi badamu bari aha n'abandi bazashaka ejo, ni uko bagira ubuzima bwubaha Imana busenga. Kuko iyo uhuye n'ibibazo ntabwo ujya kubitura inshuti yawe yo hirya. Mbere yo kujya kubyongorera inshuti yawe, banza ujye kubyongorera iki? Imana. Kuko Imana niyo ifite igisubizo cyo kubaka urugo rwanyu. Imana niyo izabaha inama zifatika kurusha iz'abantu bazagira bate bazaba. Kwa kundi wahuraga n'akabazo ukahita wirukagera kwa Marene ngo ngiye kumutekereza, singuhurije kumugisha inama, ariko banza ugisha inama iki? Imana. Nuyigisha inama ntabwo Imana izakuburira iki? Igisubizo. Kandi igisubizo kizava ku Mana, kizanye umutima wawe. Haleluya, haleluya. Bibiliya itaho ngo baga mukunde abagore bayo, ikongera itaho ngo bagore na mugandukire abatware bayo, mwige no kumenya kuvuga. Iyo usomye ibitabo by'amateka bimwe na bimwe, tuzi ko sogokuruza wacu w'abizera ari Aburahamu. Ngo Sara yarize ava mu mubiri akitwa umugabo we Aburahamu, amwita umutware. Uburanga bwe neza, ukamwereka itorero ryose rikamubona, ukamwereka abakozi b'Imana bakamubona, twamara kwishima neza tumaze kubona uburanga bw'umukobwa wakunze. Ubundi tukagira ibyo tukubaza. Rwose tugende tubyishimira, tunamwitegereza neza. Banza umusuhuze, umuhobere, ariko munamwenyure, ujye wishima ko tugiye kubasezeranya. Itorero mwamubonye, niba mubona basobanutse n'ubukomere Imana yabashyize mu mutima. Mukeneye kureba bariya pasitoro utajya ariho bagiye kubahesha umugisha. Bariya pasitoro ubitegereze neza, nabo mubarebe neza. Nabonye Mariya na Pascal ko bameze neza. Pascal nicyo yasabye Imana, kandi na Mariya ashobora kuba ariyo yasabye iki? Imana. Mwongere muri ibiteraniro rero, mwongere muri ibiteraniro, ndi imbere y'Imana ishobora byose, nkaba ndi imbere y'itorero ryayo. Ndakubaza we Pascal, kwemera kujyana n'uyu mubyeyi Mariya ngakubere umugore mushyingiranywe mu itorero, mukazabana akaramata mukurikije itegeko ry'Imana, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene,
mukazabana akaramata mukazatandukanwa n'urupfu cya Kristo agarutse kujyana itorero rye rigere wabyemera waramukubyemera kazamura ikiganza cyawe cy'iburyo ukavuga cyane ngo ndabyemera ndabyemera ndabyemeye narangiye kukubaza wowe Maria ndi imbere y'Imana ishobora byose nkaba ndi imbere y'itorero ryayo ndakubaza wowe Maria ko wemera kujyana Pascal ndakubere umugabo ugashyingiranwa mu itorero mukabana ukurikije itegeko ry'Imana mu bukire cyangwa mu bukene mubyaye cyangwa mutabyaye mukazana tandukanwa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera wabyemera ndavuga ati nanjye ndabyemeye kavuga cyane yagize ate ayo mashuti vaumbere rero turakomera imana kandi nabo turabashimye babyemeye kubana akaramata bakazatandukanwa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera ko tuzi ko azaryishyira ridafite ikizinga cyangwa ibinkanyari ushyize ngo marene nafashe ku rugo uzane izime impeta bagiye kwambikana impeta impeta ivuga ibintu bitatu zima impeta hano zimeta impeta ivuga ibintu bitatu icyambere ivuga n'urukundo rukomeza rukundo rutagira iherezo rukundo rwo kuzasa rukundo rwo kugira ngo bazasazane ikindi ni metere iravuga ngo uwo nari narabuze ngize nte ndamubonye imbere namushakiye nari narakubuze ariko uyu munsi ngize nte ndakubonye icya gatatu ni umutungo ni imari akamwegurira ibye byose nta na kimwe nta cya Pascal nta cya Maria Pascal akira umwambika impeta umwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ubimubwira kandi impeta ni ikimenyetso cy'urukundo kandi mwemwegurira ibyanjye byose uko tutagira itandukaniro uko itagira itandukaniro niko natwe tutazatandukana abisabye mu izina rya Yesu amen ayo magambo niyo wayumvise niyo mpamvu impeta umubwira ayo magambo tuvuze ayakubwiye uba ariyo umubwira uvuga cyane impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo kuko itafite itandukaniro niko natwe tutazatandukana ayo mashyi ko mutayakoma kabayimana ubwo idafite itandukaniro nabo niko batazagera pe batazatandukana imana izagira ite izabashoboza abakozi b'imana baze tubasengere imana tuba turiho urugo rwiza tuba turiho urugo abapasitori mwese muze mushumba misago atubere mu isengesho yatura umugisha ariko itorero rero natuguhuguke tuba turi imigisha mu rugo itorero ryose muhaguruke tuba turi imigisha ngo tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen ntabwo twashimira imana gusa mpuruza ababyeyi ko tutazumvise
abakozi b'Imana babafelicite rwose. Baramutse babafelicite n'abakozi b'Imana namwe muze mukore mu ntoki abakozi b'Imana mubayikomeje. Muze baramutse mushyiramo akazi kikeza babaramutsa. Amusia, ono mukobwa wawe. Mari bangun kisha, tiga kuasa sertifikat do mariage. Cemezo cuma sijil. Kujan itu orang regu ini no cemezo, no kumu fit buhamnya. Maria fit buham, harus fit. Harus fit buham. Gobar aku habis beri yuci, lima, pasca. Nau itu hero, gobar aku habis. Urishimye uraza amagambo ariho uzayisomera muzayasoma neza biravuga iyo reka mbasomere amwe mu magambo ngo bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe nuko icyo Imana yateranyirije hamwe umuntu akagitandukanya ibyo byo uzabisubiramo kenshi ayo ni amagambo y'Imana n'andi uzasoma mugifate mwembi mugifatane mwembi Kira begitu lucu itu, lalu emosi, apa yang usir jadi apa? Pas kasih jalan, singgir deh. Maria nawe tu singgir. Imana yateranyirije hamwe abantu batagira gute tubisubire iki Imana yateranyirije abantu batagira gute nibakagita ndukanye Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo duhesheje umugisha uyu muryango kugira ngo ujye ubareba neza kandi bajye bumva impumuro yawe bajye bakwitaho ku manywa bakwitaho nijoro kandi jya wumva ibyifuzo byabo nibagusaba bizeye uzabahe kandi uzajye ubamurikishiza mu maso yabo nabo bagira umucyo mu maso yabo kandi Uwiteka abarebe neza kandi abarinde amahoro n'umugisha kuva ku Mana be kuri mwe mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu amen. Njyewe Abishuti Jean Paul shingiye ku bubasha mpabwa n'itorero rya Pentecote yo mu Rwanda ADEPR kandi nka guhabwa n'Imana yampamagaye nemeje kumugaragara ko Pascal abaye umugabo wa Maria Maria akaba abaye umugore wa Pascal none tariki ya 28 z'ukwezi kwa gatanu 2022 icyo Imana yateranyije hamwe umuntu ntagakira Uwiteka akabaye umugabo w'umugabo asize umugabo w'umugabo.